Rwanda Revenue ijye no mu banyamiziki, ahubwo iguhereho. Njyewe ndasora kuko YouTube channel yanjye Iriba Ry'Abera TV, ujyemo neza muri system. Do kubeshya n'icyaha Imana impane, manitse ukuboko, njyewe ndasora. Ngo bajye mu bahanzi, bigende bajye mu bahanzi. No mu bahanzi impamvu ni iyi ngiyi: gute umuntu afata BK Arena akayuzuza wenyine, agafata Intare Arena akayuzuza wenyine, agafata Serena akayuzuza uwumwe yakoresheje igiterane, kandi kwinjira si ubuntu, ni amafaranga, akajya mu mufuka we, akajya mu mufuka we. Abiteje. Kabiri, abaporodowisa. Ako nibisha hari aho uvuga ngenda gake barakumena umutwe. None se muri Covid abantu batunzwe n'iki? Leta ntiyatejemo, nubwo iriya fu yashariraga ariko yaradutabaye na kiriya kigugu cy'igishimbo. Tujye tubwizanya ukuri, sibyo? Nuko cyari gihari cyavuye he? None nibariza Abanyarwanda badukurikiranye, nitutiyitaho ngo twimenye, erega buriya umwana w'imfubyi agomba kwimenya, sibyo? Nitutimenya murashaka ko ibi bintu nitutihesha agaciro n'induzakaduha, kandi utihaye agaciro. Reka mvuge kwimenya, twebwe reka twimenye. Niba waruzi ngo ibintu muba muna ngo ngiye ngo ndumva ngo imisoro se ubundi mugumi wese mubaye ibishuba ziko se kubera imisoro, ese nta bishuba ziko bihari? Ako se kutangiye no gutukana. Oya ni Ikinyarwanda cyumye. Ibishuba ziko se ni ibiki? Oya birari ni abagore bananiwe ingo none se siko. None se twarazinaniwe? Apo niko bibiri. Ntabwo twazinaniwe rero. Tatuma nanjye gusiga muri iki kiganiro ntago ariko twa tunaniwe kubaka. Have siga. Mariya no kuzakurengera. Oya have. Umva ubana n'umugabo cyangwa ntawe? Ntawe uhari. None se umusoro niwo wagusenyeye? Umusoro niwo wagusenyeye? Nibyo mu rugo rwanjye byansenyeye. Urakabyara. Nibishaka Theogene uri kuri kamera, nibishaka baranyifuza ngo ninjye mirindi imenera inzovu. Erega mutabona tutivuga mbukagira ngo ntabyo tuzi. Sinkurahiye aho twinikaga. Ndisaki biciye ku rusenge, ndi umwana w'ikotaniro. Zibintu zimuvugura bizi wowe. Ndisamba ntibagwe, ndi mugara w'ingwe inka yanjye. Namfashe ansobanurire muri iyi minsi. Ejo bundi duretse kubona itangazo ku bantu bifuza gushinga urugo ko bagiye kuza bakora icyo bita gusora. Icyo kintu nacyumvishe numva ngira ubwoba, mpita numva ko nanjye gushaka hashobora gushingirirwa hehe mu Rwanda. Ugamije iki? Ubukwe bwajemo imisoro. Mukozi w'Imana, ubukwe bwajemo imisoro. Kugira ngo uzane umugore babanza kugusoresha. Urakoye geza aho nakumvise. U Rwanda ni iki? U Rwanda ni igihugu. Voilà. Ni iyihe siroga yacu? Siroga yacu y'Abanyarwanda. Y'Abanyarwanda. Twege turi umwe, turi Abanyarwanda. Aha, intego yacu no kuva twigire twiyubaka. Abivuze neza. Intego ni ukwigira tuniyubaka, dutinyuka, turashoboye, dukoresha amaboko yacu, tugira aho tuva, tugire naho tugera. Aho niho. So imisoro y'abarongora n'abarongorwa ntabwo ngewe nyitayeho, kuko n'ubundi mugumiwe mwashenye mudasenyeshejwe n'imisoro, ahubwo kudasora nicyo kibazo cyaba ari cyo kibazo. Kansubiremo. Congratulations Rwanda Revenue Authority of Rwanda. Bravo, c'est Sambo vis-à-vis de ce travail. Impamvu ntago jewe nje kuvugira Rwanda Revenue. Abantu tuziranye babizi neza ko nta marangamutima ngira. Wadufashije ukatubwirira uyu muhungu Ikibuga yakimenaguye kubera itabi ryinshi na byeri nyinshi. Mutubwirira dufashe. Twikomereze. Ukunda igihugu agiha amaboko. Ukunda igihugu ntabwo akiririmba. Vuga numve nta kintu imaze. Ahubwo kora ndebe iruta vuga numve. Nabonye abantu basakuza bavuga utuntu, ese noneho ibi ni ibiki, noneho turabikizwa n'iki, bajujura hirya no hino utuntu tw'udukuru, ibigarasha, ibiki byose, ibyanga igihugu, bikivugiramo n'amatama. Rwanda, it is Rwanda. Turi bagufi ku ikarita ariko turi barebare mu mitekerereze. Mwagiraga ngo se turebehe? Numvise bamwe bitwaje ngo ibihano, ngo igihugu cyafatiwe, cyafatirwa ibihano, kidafatirwa ibihano. Turi Abanyarwanda bafite intego yabo nk'Abanyarwanda. Ufite amatwi? Amafaranga aho tubona hose tuzayabona, tukabireba ko ahari, tuzayashaka kugira ngo twubake igihugu. Ntago twebwe dutegereje Amerika ngo tube u Rwanda, nta nubwo tureba Uburayi twebwe tube igihugu. No, nta gihugu kuri iyi si cyatugize Abanyarwanda. Iyi ni gakondo yacu cyane. Ufite amatwi? Ndi kubyumva cyane. Wakurugutuye neza. Yego. Reka nguhe ibyawe, ni wowe unshotoye. Igihugu cy'u Rwanda ntago kibayeho kubera ibihugu by'abazungu. None byo icyatumye habaho Uburayi niki cyabaye? Icyatumye habaho Amerika niki cyabaye? Icyatumye habaho East Africa hari habaye iki? Icyatumye habaho u Rwanda ni intego yo kwigobotora bagashaka buhake, duhitamo kuba abo tugomba kuba bo, twaba banini, twaba bagufi, twaba barebare, twaba ibikara, twaba Rwanda, it is Rwanda. Rwanda hauwezi kurudi nyuma, tutasonga mbele kufika kwetu. Najua ibi rero nabonye mwikoresha utuntu tw'abana ngo imisoro mudasora. Ese mumaze muribuka ejo bundi muririmba ngo FPR umuryango w'Abanyarwanda waraniye kera kuzarurenge, amaboko yacu azakorera u Rwanda, we kaze FPR. Aha none iyo ndirimbo se mwayiririmbaga muzi ko ntago mwari muzi ibyo muririmba. Tugaruke ku ureze kureba komanteri, uze kureba komanteri. Hari nabo nabonye ahari indi iragenda gake, ntago ndagusubiza ikibazo wambajije. Gusora mu makwe, amakwe egari amadini. Yego. Ubukwe ni umwana w'itorero. Itorero ni nyina cyangwa se we w'ubukwe. Leta imaze kumurika igitoroshi mu madini, mwumva impamvu y'iyi misoro mwe mutavuga n'ibyo mutanazi. Yego. Uretse ko nta n'uwabintumye. Myaka maze kuri kamera ubundi uruhinja rutabona. Bafunze insengero zitujuje ibisabwa. Zimwe muri izo nsengero zihindura amasare akorerwamo amakwe. Izari insengero zabaye sare zikorerwamo. Just now. Yego. Hanyuma njyewe murabizi ko mfite ubukwe. Njye mfite mariage mu kwa 8. Nagiye kureba umuntu ansha 8,000,000 dekorasiyo, guteka, mbese byose. Miliyoni zingahe? Ndakubwiza ukuri ko izo miliyoni sindazifataho kuva mvutse. Ukurikire neza. Uyu muntu ushaka 8,000,000 bamuhaye mu bukwe, leta iramubaza mangahe? Nta n'igiceri bitaro burasa, nta n'igiceri na kimwe se buriya. Nyine banza usubize aho babikoreye imyaka kuva u Rwanda rubayeho, yego, kugeza uyu munsi. Ni byose byo ntabwo bishize bakizana. None se nitutareba imirimo ikorerwa mu gihugu ibyara inyungu, turareba he? Duhamagare Ububirigi ngo mutabare Abanyarwanda, duhamagare muri Amerika ngo mufashe Abanyarwanda, tubwire Ubudage, tubwire. Igisubizo cy'icyo dushaka kiri muri twe. Zana ijana ryawe, nzane ijana ryanjye, nzane uriya, zane feni, ni urwacu. None turaruha abandi? Iki gihugu murabona turi bugihe bande? Nese iyo mubona mufiringa umutekano umugani wa Murangira, saa sita z'ijoro mwidegembya imihanda, sangahe mwidegembya mwumva nta kibazo, bivahe? Ni imisoro, sibyo? Iyo ugiye kwa muganga ukabona abaganga 10 baranyuranyuranamo bakatakata ku buzima bwawe, babungabunga abantu bihangana. Ndi gukora muri telefone nubwo baraye banutse ngo ndasabiriza. None se ndasabiriza muragira ngo mugende? Icyo udafite uragisaba. Yego, urumva, udafite uragisaba. Nibabona ndi kugenda nkorakoramo bamenye ko nyine nuko ibintu bimeze. Twigarukire. Ndagira ngo mbabwire ko niba umuntu yaraciye 8,000,000, peke izo nizo mu mufuka we n'imibare ye uko yabibaye. Ndagira ngo mbibiri banga abantu babonye bafungiwe insengero bakereye ibintu by'amako no kujya bakodesha ibintu by'amatente n'amatebe yari ayo mu rusengero, kumva neza, baragenda bafata imitungo y'igihugu. Buri umutungo w'igihugu ni amafaranga, baragenda bayatsimba muri ibi bintu byabo by'amakwe. Hari imbabazi wowe bagushiriragamo se? Wapi. Gusora rero njyewe ndabishigikiye, ahubwo ubirwanya niwe tutari kumwe. Impamvu ya mbere, niba yaranciye 8,000,000, sibyo? Ni umunsi umwe kuwa gatandatu, kundi wa gatandatu afite undi, kundi wa gatandatu afite undi. Uyu muntu Marigarita ucuruza icyayi muri kantine yashoye 8,000,000. Yashoye nka 500. Okay. None se niba umuntu ufite ibihumbi business y'ibihumbi 200 akaba afite tiri namba hara muri karaga kantine, ni chapati, ni ibiraha, sibyo? Izere ko imikoro ya kwanza muhe mikoro, mumuhaye iyo mikoro. Noneho uraza kubona umunyegare, umuntu utwara igare, motari, sibyo? Ahubwo abantu bose bakora akazi k'amakwe, yego, bakwiriye kujya mu ishirahamwe. Yego, yego, kabaye bakwiriye kwibumbira hamwe bakagira urugaga rubashinzwe. Erega nta mikino, nta mikino, uzi ko ari nta mikino. Ese urambwira ngo njye muri Amerika ndasanga yonde? Ahubwo ubwo se ntiyagore wagiye kuva ikibazo n'ubundi twari dufite kuko abantu batakoraga amakore no bagiye kuyareka burundu. Okay, ntimwitwaze imisoro. Karande z'abasona ba nyoko n'ubundi ntizibemerera kurongorwa no kurongora. Oya se have, ndabaha amakuru tubigendanemo. Turukumvikana. Yego, nta bantu barenze ubusore bakarenga intuza, subuhungu sinumusore. Bitwa abandi. Ko se wowe nawe rero ukuri kwanjye nyine ndabizi ko ariko kuzambamba nose ugira ngo simbizi. Si umukobwa si n'inkumi. Ubwo se ni iki? Mva nawe byibaze nawe ni igiki? Ubwo se ni byo bitigisho bazikose? Ntago mbizi. Tuganire gipfura. Aba bantu bakora amakwe bakwiriye kugira ishirahamwe ryabo. Sibyo? Bakarishakira izina. Noneho barangiza bo ubwabo. Aho kugira ngo umuntu asore ku giti cye, kampani ikajya isora. Yego, iyo koperative ikajya isora. Niba rero ari yanda yatunaniye, umuntu wese aba ashaka kuroha mu gifu, umuntu wese ukora uyu mwuga akwiriye kuba afite tiri namba, kuko niho amafaranga asigaye bagiye kuyatsimba. Niba muzi kureba koko, imagine uwa gatandatu umwe 8,000,000, uwo ni kuri njyewe uciriritse ngo fotoramo nk'umwana wa generali. Ubwo we ni nk'akamiliyari kamwe. Foto ubukwe bw'umwana wa Kabarebe, sibyo? Kandi ntabwo kwa Kabarebe bafite ibintu bya dekorasiyo, sibyo? Fata umwana wa Bingira, fata umwana wa nyakubahwa perezida wa repubulika, kuko arabafite bagomba kubaka bakagira umuryango, sibyo? Byonyine arena, ahubwo Rwanda Revenue ye kureba mu makwe gusa, irebe no mu bahanzi ku giti cyabo. Yamaye nka da nawe rero have noneho wirikora burundu. Reka mbikubwire neza, reka mbikubwire neza impamvu. Nureba umuntu afashe BK Arena, urugero nka Israel Mbonyi arayujuje we wenyine wumwe, kwinjira wenda ni amafaranga 10,000 kuri buri muntu. Kuba n'abantu buzuye muri BK Arena yinjije amafaranga angahe? Buriya nta kintu na kimwe yatangaga, cyangwa ibitaramo byose byaga nta kintu byinjiza. Ntabwo nyine ndimo njyewe ndivugira ibyanjye kuba ari gusakuza bakumva ko gusora hari ari ishyano ryaguye. Buriya ahantu numva ishyano ryaguye nuko hari na babandi bajyaga bakora ubukwe bitwa ngo buraciriritse, ko nyine bagaca imbere y'Imana nyine yuko ibintu bibaye, ahubwo babahaye urwaho rw'uko bajya kujya babatera zanda zitateganyijwe. Reka Mariro, ntabwo uzatwara inda utateganyije, utashakaga, kubera ngo bashize imizi. Ubundi sizo ni impamvu za none se ubura hari umuntu ugiye kongera gukora none ko mwazitwaraga nta misoro iriho. Ariko Nyagasani, we munyamakuru ngwino unyize uyu muntu. Moya ntabwo ndi bubyemere da. Ngwino unyize uyu muntu. Urabinsobanura kugira ngo ibintu ni bibiri. Mariro, si ubwa mbere wicara kuri kamera, si n'ubwa kabiri, si n'ubwa kabiri. Ubana n'umugabo niba ntawe uhari subiza izo mpeta, ahubwo urambwira umuntu wagushutse ngo impeta se ko ari zanjye n'izawe. Okay, ibintu ni bibiri. Ubana n'umugabo cyangwa ntawe? Ntawe uhari. None se umusoro niwo wagusenyeye? Umusoro niwo wagusenyeye? Nibyo mu rugo rwanjye byansenyeye. Urakabyara. Nibishaka Theogene uri kuri kamera, nibisha nkubaze, ubana n'umugore uribana uri iki? Uri iki? Ndi Papa Sharoni, sibyo? Ise wa wihogora natandukanye n'umugore ni ukubera imisoro se? None se ubu umuntu utari ufite gahunda yo gutwara inda y'indaro, sinzi uko mubyita mu namba, n'inda zitateganyijwe byose kimwe. Oya have ntacyo yego, kubera iyo harimo abantu bakomeye bavutse muri ubwo buryo, niyo mpamvu bahinduye izina kugira ngo batajya baseba zitateganijwe n'abana b'urukundo. Nababwira iki? Ariko icyo mbona cyo ni kimwe. Indaya, sorry, inkumburwa, indangamirwa, amaye nka data. Ariko iki gihugu rero maze iminsi ntahari, ntago nzi ko ibyo bintu babihinduye, ntago nari mari. Indangamirwa zizakomeza, ariko se koko ni indangamirwa ahubwo zigiye gucika, zizakomeza kubazo. Urumva neza? Gusa ntiziziyongera ahubwo. Oya ziziyongera. Ako ubundi mbabaza ikibazo. Rwanda Revenue ijye no mu banyamiziki, ahubwo iguhereho. Jewe ndasora. Kuko YouTube channel yanjye Iriba ry'Abera TV, ujyemo neza muri system. Do kubeshya n'icyaha Imana impane, manitse ukuboko ngewe ndasora. Ngo bajye mu bahanzi bigende, bajye mu bahanzi. No mu bahanzi impamvu ni iyi ngiyi. Gute umuntu afata BK Arena akayuzuza wenyine, agafata Intare Arena akayuzuza wenyine, agafata Serena akayuzuza uwumwe yakoresheje igiterane, kandi kwinjira si ubuntu, ni amafaranga, akajya mu mufuka we. Kabiri, abaporodowisa ako nibisha hari aho uvuga ngenda gake, none se ubundi ko ndi umupfu ngenda amasitidiyo nayo okay. Oya, hari umuntu, hari abantu bakodesha amazu gusa akaba afite inzu akoreramo, irega babongeza imisoro hubu. Oya have nawe noneho wirengeye. Audio ya fake y'amafuti, indirimbo imwe ikorerwa ngayo mararo 20,000. Uri umusasi wenda nakuvuga mu cyaro 40, ni 60. Oya da, indirimbo imwe ya fake 60 cyangwa aka audio gusa nta mashusho, ngo kubitamo video miliyoni yigendera. Leta yakubwira iti turakurinda, tugukorera umutekano. Urumva muri COVID abantu batunzwe n'iki? Leta ntiyatejemo, nubwo iriya fu yashariraga ariko yaradutabaye na kiriya kigugu cy'igishimbo. Tujye tubwizanya ukuri, sibyo? Nuko cyari gihari cyavuye he? None nibariza abanyarwanda badukurikiranye, nitutiyitaho ngo twimenye. Erega buriya umwana w'imfubyi agomba kwimenya, sibyo? Nitutimenya murashaka ko ibi bintu nitutihesha agaciro n'induzakaduha, kandi utihaye agaciro. Reka mvuge kwimenya, twebwe reka twimenye. Niba waruzi ngo inkunga waduhaga niyo tugize abo turi bo, yego warakoze mu gihe cyawe, yego, ariko noneho tumaze kumera amenyo, ntabwo murabo kukidukandira sererake, sibyo? U Rwanda rufite miliyoni zingahe z'abaturage? Uri kuvuga ibintu byinshi biri gutuma abantu bari bukomene. None se si 14? Buri munyarwanda nashira inota y'1000 mu kigega cy'agaciro, ni miliyoni zingahe? Ndumva ko ari zinshi. Ayo mafaranga yakora umuhanda uva i Cyangugu akagera i Kigali. Ibintu muba muna ngo ngiye ngo ndumva ngo imisoro se ubundi mugumi wese mubaye ibishuba ziko se kubera imisoro. Ese nta bishuba ziko bihari? Ako se kutangiye no gutukana. Oya ni ikinyarwanda cyumye. Ibishuba ziko se ni ibiki? Oya birari ni abagore bananiwe ingo none se siko. None se twarazinaniwe. Apo niko bibiri. Ntabwo twazinaniwe rero. Tatuma nanjye gusiga muri iki kiganiro ntago ariko twari tunaniwe kubaka. Nyine have sigaho. Mariya no kuzakurengera. Umva se. Oya have. Umva aranyifuza ngo ninjye mirindi menera inzovu. Erega mutabona tutivuga ngo kagira ngo ntabyo tuzi. Sinkurahiye aho twinikaga. Ndisaki biciye ku rusenge ndi umwana w'ikotaniro. Zibintu zimuvugura bizi wowe. Ndisamba ntibagwe ndi mugara w'ingwe. Inka yanjye. Mwebwe hari ibintu mutazi. Kubangurira biruta kwicara. Ndabaye. Uratwemeje. Niyo mpamvu rero Mari Roza abantu bareke kwitwaza umusoro, sibyo? Ntabwo ingoma ya FPR leta, yes, ishyaka rya FPR kankoresha ibyo, ntabwo FPR ari yitangije imisoro mu Rwanda. Umusoro wahozeho, sibyo? Yego. Ahubwo ikibazo ni imyumvire ya bamwe yo kumva ko hari leta idakunda abaturage, none se nidasarura mu baturage, none se natwe turebe imitwe y'iterabwoba tujye kwibase. Tugomba kwishakamo ibisubizo by'ibibazo byacu nk'abanyarwanda. Okay. Umuhanga ni uri bunyumve. Ndabizi baranuka ngo nigize umunyepolitiki, ariko ibintu ndi kuvuga ndi seriye, sibyo? Abahanzi bakwiriye gusora. Ahantu ari bukorera igiterane cyangwa konseri, umwagenti wa Rwanda Revenue agomba kuba yahageze, agasoresha buri muntu se cyangwa akavugana na wa muhanzi. Umva ukuntu ibintu bimeze. Nyiri sare na n'umuhanzi bagomba guhura ari abantu batatu. Ubundi nyiri sare, Umuhanzi na nyiri sare n'usoresha, ni abantu batatu. Mbere y'uko konseri iba bagomba kubanza kuba bagikemuye icyo. Ahubwo ndanamuduciye kujya twigira mu makonseri. Ariko rero nuko mwumva nabi. Ntabwo twumva nabi, ngenda avugira abagore. Umaze kudutwa ngo turi ibishuba ziko. Ese natwe kuzagira amahirwe tukibonera abo bagabo. Ubwo kaguhaye, ubwo naguhaye, niyo mpamvu kakuri. Sorry. Iwanyu murakomanyuka raho ni ikinyarwanda cya kera. Uzi urumva ko mbikubwiye nk'igitutsi? Si byo se? Oya, mu kinyarwanda cya kera iyo wabaga ugiye imihana, ugiye ahandi, barakabazaga bati yo iwanyu imvura iragwa, uti yego. Hari itumba nk'iriri inaha. None se yemwa iwanyu murakomanyuka raho, urumva ko ari igitutsi? Byari bya kera ubwo nyine, nicyo ni ikinyarwanda cya kera. Urumva dukeneye abantu ba kera. Ubwo uzi icyo yabaga akubwiye? Nyoko ni muzima, arashobora kuvuga, ese arakora bikemera, aragenda. Ariko ubugeni ahita nkujyana muri ribura mu kivuzo. Aha, wahita ujya kundeka. Bo ikimisoro munyamakuru mbona wagira ngo se nuwahe? Ikimisoro cyageze gute? Cyakemutse. Hakurikireho rero gusoresha abahanzi ku giti cyabo. None se ubundi murankunda ngo ntahe mu izuru ryanyu? Abahanzi se bo bagutwaye ikibo. None nyine icyo ndi kuvuga ni ikintu cyumvikana. Bareke nyine abahanzi. Mariro babwire. Basi we babwire. Oya ngewe ntago ndi buvuge kuko rega nanjye ngomba gukurura nishyira. Kubera ko reka ahubwo nsabe Sikovia Mutesi. Oyas, oyas. Mutesi Sikovia. Ai nka data. Yes. Ko kabaye. Sikovia Mutesi RNC. Uramusabye iki? Nibatuzanira amahadi mu Rwanda banegosiye n'amarobu na Google. Urumva neza? Izi YouTube nazo zisore. Widukoraho. Ndagusiga ndagiye. Bro, none se reka nkwereke. No bro. None se ibintu ubukurura wowe wabyiye. Erega njyewe ndashaka. Uretse oya wowe aho binageze rero sasa. Wikomeza gukomeza ibibazo byawe yihorere. Wowe uri murashaka kujya muri abari mu cyimbo cyabo, niba babitekerezeho bazabivugeho. Wowe garukira aho ugeze, utangiye kurengera. Nanjye gusiga mu kiganiro nigendere, nawe ujye usigama abandi. Ubu tuvugana rero ndi umwene gihugu ufite nimero y'indangamuntu y'u Rwanda, nimero de telefone ni Nyarwanda n'ururimi rw'ikinyarwanda n'umuco w'ikinyarwanda. Nuko rero wikwinjira mu kazi ka leta, ntabwo ari aka leta, ntabwo ari aka leta kangaka. YouTube ntabwo ari leta, si leta nyine. Ariko umva icyo ashaka kuvuga. None si ntabwo ari umwe mu bimbajije. Umva impamvu YouTube zigomba gusora. Oya have. Ariko uziko mbonye ko bamwe mwabeshaga ngo mukunda igihugu cyanyu, ariko mbonye bamwe mukihishamo. Ibintu ni bibiri kandi turi abanyarwanda. Nyine banza wumve ko uri umunyarwanda. Jewe n'amaraso yanjye azamenekera igihugu cyanjye. Wowe se hari undi ureba wabanje ukakora ibyo bari kukubaza byoroheje. Niba utinya gutanga 1000 cy'umusoro, ariko gitinyene ubukwe bukaguhabura, nuko umutipe azancika nkamubura. Uriya mukoboyi we rero, ariko uriya mutipe namubonye ari umuhese, umwitondere. Uwese none mba kontorora, je mba kontorora. Ave uze nda ndakubwira inbox. Urumva? Mana cyokoze ntoba. Umva ko n'ibintu bimeze. Aya mana nyereka. Ndababwiza ukuri ko Mariro none tubeseriye abantu batagira ngo ni blague, ngo ni ugutwika. Yego. YouTube ziri muri uyu mujyi wa Kigali ni nyinshi pe. Ni nyinshi. Sibyo? Kandi nyinshi zirahembwa. Tubibwizanye ukuri, zibaye zidahembwa ntago mwakora uyu munwa umujye mwirirwa muririmba Mutesi kuva saa 7 kugeza nimugoroba, ntago byakunda. Ahubwo Mutesi bamufashe hasi. Nya okay. Hanyuma dore icyo nsaba ni iki ngiki. Turamutse tubonye ama adi, urumva neza, leta ikagirana kwanza Sikovia Mutesi akwiriye kwinjira muri ibi bintu, akajya kunegosiya urwego rw'igihugu rw'itangazamakuru. Tukinjira muri ibi bintu bakatuzanira ama adi. Karabaye. Wumvise? Noneho niba icyiza cy'ama adi, numvise mvuga adi numva ugiye kurira. Niba wahembwaga 100,000, YouTube iguhemba 100,000 ku kwezi, icyo gihe bishobora kuba double bikaba 200, sibyo? Cyangwa 300 ni urugero. Mu gihe rero leta yabigusoresha 30%, sibyo? Mu by'ukuri tutabeshyanye, ikibazo kiri hehe? Erega iyo bababwira ngo Banyarwanda twiyubake twishakemo ibisubizo, ni ikimenyetso cy'uko twebwe nta bandi. Uwo ni umuhehesi mukupe, nanjye ndamuzi, iyi nimero mba nzizi, iriya nimero na 11 ndayizi. Hari umuntu wampaye ikimesaje yamuhaye mpita mvuga ni mu izina rya Yesu ujugunya. Urumva? Tugaruke hano rero, turagira ngo rero tubwire abamama, abakobwa, yego, niba Imana yaravuganye nawe mariage, ubundi twibaze noneho tuganire turi seriye, usora ninde? Ntabwo hasora umugeni, please. Hazasora nyiri kwakira ubukwe, nyiri tente, nyiri decoration. Ni nyiri tente, ahubwo bamusoreshe cyane. Nari nzi ko ari urumva njyewe nyatse 8,000,000 agakindurira aho ngaho, kuki njye yatanshiriyemo imiyaga. None baramubwira ati muri 8,000,000, sibyo? Dukeneyemo 80,000, ubwo si icya 10. Oya ni urugero. Leta ikibitagufashije ni igiki? Tujye tubwizanya ukuri. Yemwe nose mariro ikibazo nicyo yakoze itumye bwira vara Oya ibi bintu tuzabisubiramo ejo. Ibi bintu tuzabisubiramo ejo, tubigarukemo neza. Dushake n'umusesenguzi. Munshakire Mutabazi, niwe muntu nabonye wigize umuhatari. Kuko umbwiye ngo uragumiwe kubera imisoro. Ahubwo byatuma nanjye mubura. Bo noneho reka nkugire inama. Twitahire. Bayi nakagaruka tuzabisubira. Nakagaruka rwose. Sawa.